Yesu ashimwe cyane bavandimwe, ndabaramukije mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristu. Haraciye iminsi tudaherukanye, ariko nishimiye kongera kandi kuza kubana namwe muri ibi bihe turimo by'iminsi turimo kwiga zino nyigisho, kandi ngira ngo maze nisegure mbasaba imbabazi. Uburyo twateganyaga twari tuzi ko tuzabikoramo ntabwo urimo kudukundira, ndetse twari twanifuje ko twazajya tugira twabona isaha nibura isaha imwe buri munsi nibura atristi muri iyi minsi irindwi tukabanza tugasoza zino nyigisho kuri radiyo y'umucyo, ariko nabyo ntibyadukundiye. Rero nakundi turihangana kuko no gukora ibishoboka, ibidashoboka tukabirekera ikindi gihe. Imana nidushoboze ikadushyiraho inzira tuzabikora. Imana ribaho umugisha. Nanone nimugoroba ntabwo byaraye binkundiye, ariko kandi nagira ngo duhereho uyu munsi tuganire kuri iri jambo dufite turimo kwigaho muri iyi minsi. Iyo twabonye riri mu bami ba mbere igice cya gatatu mirongo cumi na gatandatu rifite intego ivuga ngo mpa umwana wanjye. Ubushize ku cyumweru twabiganiriyeho, ngira ngo mungishe ku cyumweru mwabyumvishijeho, twabisobanuyeho kuki dufite iyi theme. Nagira ngo mbabwire ngo iyi ntabwo inyigisho njye kuyizana jyewe ubwanjye, narindimo nsenga mbaza Imana niki gikurikiyeho. Inyigisho twari tuvuyemo imwe zari zirangiye tugiye kwinjira mu ya kabiri, rero ntabwo nari nzi ngo tugiye kwiga kuki. Hanyuma muri jyewe rero numva ndimo kubwirwa ngo twige inyigisho, dusenge, tubwire, dusaba Imana ko twabohoza abana bacu, urubyiruko rwacu, generation iriho muri iki gihe, kuko Satani afite strategi nyinshi, afite ingamba nyinshi zo kugira ngo arebe ko yayobya abantu adutwara urubyiruko. Kandi buriya namara kudutwara urubyiruko azaba turangije. Ngira ngo murabibona abantu benshi mufite ibyo byose bari hano, mwese mufite amasimu, mufite amatelefoni, mufite smartphone zibamo ama internet. Uzarebe igihe cyose ntushobora kugira ikintu ufungura muri iki gihe kuri internet, cyangwa se ugiye kubona ahantu ugiye kubona iyo data zawe zifunguye ujya ubona ukabona hari ibyahajeho ibintu kuri telefoni. Ibintu bizaho rero akenshi uzasanga haza abakobwa bambaye ubusa, abagore bambaye ubusa. Biriya ababikora bafite impamvu zabyo, icyo bashaka ni ukwangiza ubwonko bw'abantu, gutangira kwereka abantu bitari ngombwa. Buriya ni umwuka wa Satani rero uhisha inyuma hariya. Muri iki kigero turimo kwiga inyigisho ziva ngo mana mpa umwana wanjye, turimo turarwana no kugira ngo turebe ko twabohoza ejo hazaza h'abana bacu, bagakura ari abana bafite umurongo, bagakura ari abana bafite ubwenge bwaba ubwo mu ishuri ndetse n'ubwenge bw'Imana. Ushobora kuvuga uti igihe ndi kuri urubuga cyangwa ntabwo ndabyara nt'abana mfite iyi nyigisho ntabwo indeba. Iyi nyigisho irakureba ko niba utarabyara ariko mu kwizera uzabyara. Niba utarabyara uyu munsi ariko umwaka utaha uzabyara. Niba utaranabyara ushobora kuba ufite abana urera, ushobora kuba ufite abandi bantu ureberera. Umuntu ashobora kuba hari umubyeyi ko yabyaye ariko akaba n'umubyeyi kubera ko arera. Iyo urera rero n'ubundi buri umubyeyi, ndetse ushobora no kugira uwo mutwaro ugasengera abana b'abavandimwe muri famiye yawe cyangwa se n'ab'igihugu muri rusange. Imana rero ibaho umugisha. Turakomeza tuganire kuri iri jambo rero n'ubundi, aho dusanga umurongo wa mbere uvuga ngo bukeye abagore babiri b'abamaraya basanga umwami bahagarara imbere ye. Umwe muri bo aravuga ati nyagasani mbana n'uyu mugore mu nzu imwe, bukeye turi kumwe mu nzu mbyara umwana, maze iminsi itatu mbyaye uyu mugore nawe abyara turi kumwe, nta mushyitsi wari kumwe natwe muri iyo nzu keretse twebwe ubwacu. Ariko nijoro umwana w'uyu mugore arapfa, azize yuko yamuryamiye. Icyo gicuku arabyuka ankura umwana mu gituza, ubwo umuja wawe nari nsinziriye. Amuryamisha mu gituza cye, wa wundi wapfuye amuryamisha mu gituza cyanjye. Aha ngaha niho twafatiye inyigisho yacu. Rero ndagira ngo tugende umurongo ku murongo dusesengura hano ijambo ry'Imana, hanyuma kandi twaza kurisengeramo. Ubu rero muri iki gihe ndimo ndabaha, ndagira ngo mbasabe ko ibintu tugenda tuganira mujye mubyandika ahantu mu binote, noneho tuzatangira gusenga tugende tubisengeramo umurongo ku murongo. Nibwo nzagenda mbereka uko tuzagenda dusenga.
Aha rero kuri uyu murongo wa mbere aravuga ngo bukeye abagore babiri b'amaraya basanga umwami bamuhagarara imbere. Ndagira ngo mbabwire ko kuri mirongo wa 16 haratwereka aba bantu babiri bari bahuje akazi, bakoreraga akazi kamwe, bari bahuje umwuga. Aha ngaha ku murongo wa 17 babwira umwami yuko babana mu nzu imwe. Kuko yaravuze ati jye n'uyu mugore tubana mu nzu imwe. Ndagira ngo mbabwireho gusa kuri iyi 20 muri makeya. Uyu mugore wabashije kuza agatwara umwana w'umugenzi we wari muzima akamuguranira akamuha apfuye. Hari ibintu nk'abiri bari bahuriye. Icya mbere bari bahuje akazi, bakoraga akazi kamwe. Icya kabiri babonaga mu nzu imwe. Abantu benshi muri iki gihe cyangwa se no mu gihe cyabanje bagiye bahura n'ibibazo bikomeye cyane bazize bano bantu babiri. Umuntu mubana umunsi ku munsi mukorana n'umuntu mubana mu nzu. Aba ni abantu babiri bakuzi, bazi uko ugenda, bazi amasaha ubyukira, bazi igihe uryamira, bazi igihe basenze n'igihe utasenze, bazi igihe wariye n'igihe utariye, bazi bakuzi neza. Umuntu mwirirwana, umuntu mukorana, noneho hakiyongeraho yuko mushobora no kuba hamwe cyangwa muri karitsiye imwe cyangwa mu nzu imwe, ni umuntu ugufitiye amakuru neza. Ni umuntu uzi amakuru yawe n'urubyaro rwawe n'ejo hazaza hawe n'ibyo wamuganiriye n'inzozi zose urazimubwira, buri kintu cyose urakimubwira. Uyu ni umuntu ugufiteho ububasha bukomeye cyane kuko afite amabanga y'ubuzima bwawe menshi. Uyu muntu rero ni umuntu wo kwitwararika, ni umuntu wo kwitondera, ni umuntu ushobora kukubera umugisha, ni n'umuntu ushobora kukwambura umugisha wawe. Ni umuntu ushobora kugukingura, Imana ishobora gukoresha gukingura umuryango, ni umuntu Satani ashobora gukoresha gukingira umuryango. Ni umuntu ufite ububasha bukomeye ku buzima bwawe. Ni umuntu ukeneye kwitaho cyane ukamenya. Uyu muntu rero nk'uko twabivugaga ni umuntu ukomeye, umuntu mubana umunsi ku munsi, mukorana, muganira, musangira saa sita, mubana mu nzu. Aha abantu benshi hano hantu barahaguye, ubuzima bwabo bwarahatakariye, imigisha yabo yarahibiwe ndetse n'iy'abana babo yarahibiwe, kubera ko babanye n'abantu batari bazi imitima yabo. Umuntu mubana guhera mu gitondo kugeza nimugoroba, umuntu mubana mukararana mu nzu, umuntu uganirira ubuzima bwawe bwose, umuntu uganirira iby'Imana yavuze ku bana bawe, umuntu uganirira ibyo, ni umuntu ufite amabanga y'ubuzima bwawe yose. Uyu muntu rero wabikije aya mabanga, ndagira nkubwire ngo bantu b'Imana, wenda wowe unyumva uri hano cyangwa se uzanumva ni audio nyuma, ndagira nkusaba ikintu hano nkwinginge, nkusaba imbabazi. Uzitwararike cyane, uzitwararike cyane kubwira abantu bose cyangwa se umuntu ubonye hariya ngo ni inshuti yawe, kuko akenshi hari usanga inshuti yawe uyu munsi ari izaho umwanzi wawe ejo. Ibyo ngibyo ni ibintu iyi si Satani aracyayirimo, aracyakora, aracyafite abamukorera, aracyafite abamuyoboka. Hari umuntu ushobora kuganirira pe buriya, hari umuntu utekereza ko atakugirira ishyari. Naje natangajwe no kubona ko buriya n'abantu bavukana bashobora kugirirana amashyari. Umuntu ngira ngo hari utagirira ishyari umuntu ni umubyeyi udashobora kugirira ishyari umwana we, kuko ishema ry'umwana ni ishema ry'umubyeyi, umugisha w'umwana ni ishema ku mubyeyi. Niyo mpamvu rero nta mubyeyi ushobora kugirira ishyari umwana we. Nanone hari abandi bantu nko mu bufeti, uretse ko nk'abantu babana bo, nta mugore wagirira umugabo ishyari, nta n'umugabo wagirira umugore ishyari, kuko keretse iyo Satani yajemo akabivanga bakaba batakibanye mu buryo ki nk'umugore n'umugabo babana. Ariko ubundi abo ngabo, kuko umugisha w'umwe ni umugisha w'undi, kuko bose ni umuntu umwe kandi bakora ibintu bimwe. Undi muntu nanone utashobora kugirira ishyari, kereka nanone iyo Satani yamuciyemo akaba atarabashije kurinda neza, Satani akamwinjirana, uriya umuntu witwa pasiteri wawe ni umushumba, ni umuntu udashobora kugira, kuko nawe arishima iyo abonye umukristu yagize Imana yamucira inzira, arishima. Abameze nka wa mubyeyi ubona umwana we yateye imbere akishima. Rero nanone iyo pasiteri yabonye itorero abakristu barimo bazamuka batera imbere, bakuramo imodoka, bubaka amazuba,
abana biga, ubuzima bugenda neza, arishima cyane kuko niyo agiye gusenga senga ashimira Imana ko Imana nibura kubaho kw'Imana kuri muri iryo torero, kuko kubaho kw'Imana kugaragarira mu buryo bukomeye, harimo uburyo bumwe n'uburyo bw'ubuzima, kwaguka abantu bameze neza batera imbere, hakaba n'ubundi buryo bwo mu mwuka, ubuzima bwo mu Mana, iyo abantu bafite Imana, impano zikora, abantu bakizwa, abantu babatizwa, abantu bagira bihana, biramushimisha cyane. Rero muri iyi si natangajwe no kubona ko uretse ibyo byiciro mbabwiye, abandi bantu benshi henshi henshi bagirirana amakeri. Rero ushobora kwizera umuntu cyane aho uti umuntu twabanaga mu nzu njyewe nawe turabana cyangwa se turakorana ndamwizera ariko ejo bizakugora kugira ngo uyu muntu aza igihe Satani azamucamo cyangwa se igihe abandi banzi bazamukoresha bizakugora. Niyo mpamvu biba ngombwa ko hari amabanga yawe amwe n'amwe uceceka utabwira abantu. Yesu nashimwe cyane. Hari abantu nibura wenda ugira ubuntu ukaba ufite umubyeyi ashobora gusenga wamuha icyifuzo akagusengera kuko nta cyara azakugirira, pasiteri nta cyara azakugirira, umugore ushaka gusenga umugabo we nta cyara azakugirira, nanone n'umugabo umugore nta cyara azakugirira. Ariko abandi bantu bo hirya aho ngaho mwa bantu b'Imana bagira amashyari, ugasanga abantu bakomerekeje abandi babatwaye nabi. Rero nagira ngo mbwire ngo umuntu mukorana muhuje akazi mukorera hamwe, umuntu mwigana cyangwa se umuntu mwiganye, umuntu mubana mu nzu, umuntu ukuzi neza amabanga yawe yose, ubwire inzozi warose, ubwira buri bintu byose, uyu ni umuntu ushobora kukwambura umugisha, ni umuntu ushobora guhindura, ni umuntu ushobora kukwibira umwana, kwa ushobora gutwara umugisha wawe. Rero aha ngaha wambaza ngo ko wenda ngewe numva byambayeho nakora iki mu gihe nk'iki tugize kano gahe keza Imana iduhaye, niko gahe ko gusenga ugaruza bya bindi ubona Satani yatwaye, niko gahe ko gusenga ubwira Imana ngo Mana nsubiza uyu mwana wanjye, nsubiza umugisha wanjye. Mu nyigisho zikurikiraho nzabasobanurira abana n'umubyeyi icyo bavuze mu rugo, iyo umuntu iyo Satani atagetinze abana ibyo abashaka gukwambura umunezero, abashaka gukwambura imbaraga, abashaka gukwambura ishema, abashaka gukwambura ibintu byinshi cyane. Rero nagira ngo rwose dusenge ariko twibutse Imana, tuyereka ibyo twanyazwe nabo twakoranaga n'abarishutse za hafi, abo Satani yakoresheje bakadusahura bakatwiba. Noneho dusenge tubigaruza muri iki gihe. Yesu nashimwe cyane. Imana y'umujire ibaho umugisha. Nimujye gushaka aho mukorana nabo bizinesi, nimujye gushaka abantu mubana mu mazu, wenda cyane nk'abasiribateri bari hano mugikeneye kubana kugira ngo kuba bubatse ingo biragoye ko famiye ebyiri zaba mu nzu imwe, ariko abasiribateri bo biroroha kuko barabana. Ujye witwararika cyane umenye uwo muntu mugiye kubana n'indi. Ubanze usenge ubaze Imana, ukore spiritual detection, umudetecting umwuka, umenye uwo ari we, umenye ibimuriho, umenye ibikinimo kandi igihe kimwe hari abahungu tugize kubanaho. Hari umuhungu wajyaga aravuza induru nijoro akabyuka akavuza induru. Abantu bafite ibintu byinshi. Rero nagira ngo mbasabe kugira ngo muri iyi minsi ufate umwanya wo gusenga cyane no gukurikirana, ufate gahe ubitekerezeho neza, urebe ibyo Satani yaba yarakunyaze, ibyo yaba yarakwambuye, hanyuma n'abantu ubona ahantu abana barimo bagenda batakaza umurongo, barimo bava mu mashuri, barimo barabibirara, barajya mu biyobyabwenge, barajya mu biki. Nagira ngo mbasabe ngo abo bantu tubasengere, tubereke Imana, tubazamure imbere y'Imana, tubaririre ababyeyi, tuborogere Imana kugira ngo Imana igarure ubuzima bwabo. Yesu nashimwe cyane. Ni Imana ishobora kugenda ikambura Satani ubafashe, Imana ikabamukura mu maboko, hanyuma Imana ikabadusubiza bakaba abana bazima b'umugisha nk'uko Imana yari yabitubwiye. Reka rero dusenge Imana. Data mu izina rya Yesu, Imana yacu, Imana ya Aburahamu, Imana ya Isaka na Isirayeli, Imana nyamana, Imana yambaye icyubahiro, Imana ikomeye, Imana ihambaye, Imana yaremye byose, Imana yaturemye mu ishusho yayo, Imana yaducunguje amaraso y'umwana w'ikinege Yesu Kristo, twebwe abari bari hano kuri iyi si, abazereraga hirya no hino, aho Satani yatwazaga igitugu, aho Satani yari yarirukanye mu rugo, aho Satani yari yarambuye uburenganzira, Mwami Imana kubwiye neza n'urukundo rwawe warongeye udusubiza uburenganzira, udusubiza mu rugo, ubu turi abana mu rugo kwa Data, turashima. Mwami Imana izina ryawe rikomeye,
Turashimira urukundo nyir'ibihe byose watugaruranye, turashimira urukundo watweretse, turagushimira Data wa twese uri mu ijuru, turahimbaza izina ryawe rikomeye. Mwami Imana, ndakwinginze kugira ngo muri uyu mugoroba wumve gusenga kwacu Data, urebe kwinginga kwacu Mwami, urebe umubabaro, urebe agahinda kari mu mitima y'ababyeyi batewe n'ubuzima bwo kubona abana babo uko babayeho. Mwami Imana, abana bacu, igihe Data wa twese uri mu ijuru, igihe ijambo rirambwira ngo ni wowe utuma batwita nawe utuma babyara. Rero ntabwo nari mu gihe wigeze nta na rimwe ushobora kuvuga ngo umubyeyi atwite umwana uzavuka ntagire umumaro, akazabibanda akajya mu rumogi akajya mu buraya. Ahubwo Mwami Imana, tuzi neza ko umugambi wawe ari mwiza ku buzima bwacu ndetse n'ubw'abana bacu. Urete buze umwanzi Sekibi Satani ari buze agaca inyuma, akaza kwiba imigisha, akaza guhindura imitekerereze, akaza guhindura icyerekezo cy'ubuzima abana bacu bajyagamo, akabakura mu murongo nyawe bagombaga kuba barimo, akabatwara muri iyi si, akabatwara mu biyobyabwenge, akabatwara mu bintu byinshi bitandukanye, mu bujura, mu buraya. Mwami w'abami, Imana isumba byose, Imana yambaye icyubahiro, Imana ikomeye, turakwinginze Data kugira ngo utuzanire abana wakure mu maboko y'umwanzi nyir'ibihe byose, tubazane mu nzu yabaze kukuramya. Ndakwinginze Mwami Imana, we wabanye na Mose nyir'ibihe byose, bana natwe mu gihe nk'iki. Mose yabwiye Farawo ngo rekura ubwoko bw'Imana, rekura ubwoko bwacu bujye gutambira Imana yaba ibitambo. Mwami, turakwinginze kugira ngo utuzanire abana, tubazane mu nzu yawe, baze kugutambira ibitambo, baze kugushima, baze kukuramya, baze kuguhimbaza. Mwami Imana, ndakwinginze kugira ngo bikore, kugira ngo bibahishe Papa. Mwami, turabizi neza kubishoboye, si rimwe si kabiri twabibonye, twarakubonye ubikora, twabonye ubakurayo benshi cyane batandukanye. Mwami, abari abajura, babaga mu rumogi, abari indaya, uyu munsi bakaba barakijijwe, bakaba ari abakozi bo gukorera. Ndakwinginze kugira ngo Mwami Imana utuzanire abana Data, ndakwereka aba bana b'abahungu barimo bajya mu butinganyi, barimo bajya abangaba barimo bajya mu bujura, barimo bajya mu rumogi, abadafite ibyiringiro by'ejo. Ndakwinginze kugira ngo Mwami ubatugarurire. Turakwereka abana b'abakobwa barimo guta umurongo, basaze bagiye mu bubari, barababaye ibirara, bataye amashuri, bataye ibintu byinshi. Mwami, si amahitamo yabo, ahubwo n'umwanzi Satani urimo kubatwaza igitugu. Niyo mpamvu muri aka kanya tumwambura ububasha mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Satani n'abadayimoni bawe turabambura ububasha mu izina rya Yesu Kristo, turabambura ububasha mu izina rya Yesu, turabambura ububasha ku bana bacu, turabambura ububasha ku bavandimwe bacu, turabambura ububasha ku bana b'abahungu muri uru Rwanda murimo gutwaza igitugu, turabambura ububasha kuba n'abakobwa murimo kuyobesha mu izina rya Yesu Kristo Nazareti. Mwami w'abami, tugarurira abana Papa, tugarurira abana baze mu nzu bakuramye, tugarurira abana baze mu nzu baguhimbaza, tugarurira abana baze mu nzu yawe Mwami. Reka Data, abo wari warahamagaye kugira ngo bazaze bakore umurimo wawe, awenda gukoresha nk'abaganga, dore Satani arimo arabatwara, awenda gukoresha nk'abapastoro, dore Satani arimo arabatwara, awenda gukoresha Mwami nk'abayenjeniyeri, awenda gukoresha nk'abapilote b'indege, awenda gukoresha imihamagaro itandukanye Mwami. Dore abone Satani atagetinze, niba aza gutwara, niba arimo kwiba, niba arimo gusahura. Niyo mpamvu muri aka kanya tumwambura ububasha bafiteho mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Satani, we n'abadayimoni bawe, turavuze ngo rekura abo bana bacu, rekura urubyiruko rwacu, rekura abasore bacu, rekuriza inkumi mu izina rya Yesu Kristo Nazareti. Turasenya imigambi yawe, turasenya imbaraga zawe mu izina rya Yesu Kristo Nazareti. Uwiteka Mana isumba byose, Imana ya Abrahamu na Isaka na Isirayeli, ndakwinginze Papa, ndakwinginze byiringiro bizima, reka tugarurire urubyiruko Mana nkuru, reka tugarurire abana Data, reka tugarurire abana Mwami Imana, reka basubire mu murongo, abavuye mu ngo bagaruke, abari barataye ingo z'iwabo bavuye iwabo bakagenda, barimo birukanka hano hanze ku muhanda barariyeyo, turabagarura mu izina rya Yesu Kristo Nazareti, turabagarura mu ngo iwabo Mwami, turagarura mwiyereko ryabo wari warabahaye mu izina rya Yesu Kristo. Uwiteka Mana nziza, turakwinginze kugira ngo bikore Papa, bikore kugira ngo bibahishe Mana nkuru, bikore kugira ngo bibahishe byiringiro bizima, bikore Mwami kugira ngo bibahishe, bikore Mwami Mana kugira ngo bibahishe. Urakoze Data, icyubahiro n'amashimwe ni ibyawe mu izina rya Yesu, amen.